Banyamurenge, inshuti, abavandimwe barahatandukanye ku isi, ku migabane itandukanye ndetse no ku isi hose, turagira ngo tubibutse igikorwa gihari cyo kwibuka abacu bapfuye, cyane cyane muri 96 mu Bibogobogo, aho rero twibuka, aho tuza no kureba imiryango itandukanye yatakaje ababo, aho ndetse niba ngombwa tuza gusoma urutonde cyangwa se lisite y'abapfuye. Hari abagiye minyago, hari ababuriye irengero nk'uko mubizi, hari abishwe, hari abaguye mu mazi batawe muri Tanganyika, bene uko nguko. Rero ndagira ngo mbashishikarize, nongere tubibutse cyane, umuntu wese aho ari, umwihariko abari Kenya, Nairobi, turagira ngo tubibutse ko uwo munsi azaba ari umunsi wo kwibuka abacu. Ndagira ngo rero hano hakozwe icyegeranyo cyangwa urutonde rw'imiryango, imiryango yishwe, amafamiye ndetse n'abagiye bicwa. Hano dufite umubare w'abantu bishwe n'amazina yabo. Bibogobogo, mu muhana kwa Matare, hariho famille Ngarukiye yaguyemo abantu batanu. Ngarukiye Nyarumungu Lydia, madame Ngarukiye, Nyamutigerwa Muragwa Mutezinka. Hari famille Rwizihirwa yaguyemo abantu batandatu, hakabamo Rwizihirwa Gratien, Nyankobwa Naomi, madame Rwizihirwa, Nyamanyana Murekatete, Nyarwaka niyo nkuru. Hari famille ya gatatu, famille Simoni yaguyemo abantu bane, harimo Simoni Nyajurama, madame Simoni, Gitoka Nyahumure. Hakabaho dufite famille nanone ya kane, famille ya Rwumbuguza yaguyemo abantu bane nayo, harimo Rwumbuguza Emmanuel, Nyiramahoro Colette, Nyagazura Nyamukobwa. Hari famille ya gatanu ya Kanyamurambo yaguyemo abantu batatu, Kanyamurambu Zakari, Nyahoza Orida, Nyamutarutwa. Abo ngabo nibo baguye muri uyu muryango, nibo bishwe bo muri iyi famille. Hari famille nanone igira gatandatu, hari famille Nyarukumi Sada yaguyemo umuntu umwe, Nyarukumi Sada. Famille ya karindwi ni famille Ntaziganya yaguyemo abantu icyenda, Ntaziganya Faraziya, Nyabatoni, Nyashimwe, Byicaza, Nyamunyura, Nehemiya, Nyamagaju Bebe. Hari famille y'umunani, tubibutse ko uwo aba ari ab'umuhana wo kwa Matare mu Bibogobogo. Famille y'umunani ni famille ya Rukundo Yakobo yaguyemo abantu batanu, Nyamanyana Dibora, Nyamaneza, Maruhutsa, Henriette Uwiringiyimana. Famille icyenda. Hari famille Gashumo yaguyemo abantu bane: Gashumo Gadi, Nyabikari Resa, Nataniyeli na Nyamuco. Famille y'icumi ni iya Mutware, yaguyemo abantu babiri: Mutware Nyahumure. Famille ya 11 ni iya Ndagiro Jeremy, yaguyemo abantu umunani. Wa mbere ni Ndagiro Kabagwira Antoniya, Nyamubyeyi Biziyaremye, Sabigaba Roza, Ntungane Jeremy. Hari iya 12, umuryango wa 12 ni famille ya Zashe, yaguyemo abantu batanu. Hariho Uziya, hariho Nyamaronko, hariho Nyasamaza Zawadi, Nyanteguza. Hari iya 13, Nyamubeza, yaguyemo abantu batandatu. Harimo Nyabijurira Resa, Nyamuzungu Mutesi, Murorunkwere, Nahimana, Sebintu na Bebe. Hari iya 14, famille Gapita Tomaso, yaguyemo abantu batanu: Gapita Tomaso, Nyakibuguma Ngerina, Musamira, niba ari Musamira Ruboneka Muvandimwe. Hari famille ya 15 ya Rushirukanya, yaguyemo abantu batanu. Harimo Nyabageni Tereziya, Byiringiro, Biganiro, Marora, Bukuru. Famille ya 16, famille Gombaniro, yaguyemo abantu babiri: Gombaniro Lawi na Nyabami. 17, umuryango 17, Gategeko, ni uw'Agategeko, yaguyemo umuntu umwe, Gategeko Gratien. Famille ya 18 ni iya Muhebyi Yinusi, yaguyemo abantu bane: Antonesha Perusi, Marita Nyamukire, ni Niyibigira. 19 ni famille Ndayisaba Yotamu, yaguyemo abantu batanu: Nyantebuka Bienveni, Mugisha Kinoro, Kinyana. 20 ni iya Rivuzi Samweli, yaguyemo abantu babiri: Rivuzi Samweli, Bukuru Leya. Famille ya 20 na 21 ni Muragizi, ya Muragizi, yaguyemo abantu babiri barimo Muragizi Ezekiel na Nyariburwa. 22 ni iya Mugwema Sofoni, yaguyemo abantu babiri: Nyabakobwa na Mubwirizabutumwa. 23 ni iya Nyandinda Rusi, Nyandinda Rusi, yaguyemo umuntu umwe, Nyandinda Rusi. 24 ni iya Marora, yaguyemwo ni Marora, yaguyemo famille y'abantu bane, irimo abantu 20, 23, arizo izi ahangaha bari ni famille 23, arizo izi: famille Runezerwa Gadi, Marora. Yaguyemo abantu barindwi: Runezerwa Gad, Mariam Bisenga, Nyankazi Yagabo, Serugo na Byiringiro. Ndagira ngo nanone hari famille ya 26 hano, ni iya Ruturwahano Isaac Marora, yaguyemo abantu batandatu: Ruturwahano Isaac, Sipinasi Mbonimpa, Muhoza Nyaziraje, Nyagikundiro. 27 ni iya Muco Aroni Marora, yaguyemo abantu batandatu: Muco Aroni, Mirika Mutimukeye, Nyantegeka Marora, Nyabigeyo. 28, Gitati Marora, yaguyemo abantu bane: Gitati Marora, Yoramu Gafirita, Nyanzaninka Bigabo. 29, Sebineza, famille ya Sebineza, yaguyemo umuntu umwe, Esperance Sebineza. Famille 30, Rugazura, ni iya Rugazura, yaguyemo umuntu umwe, ni Rugazura Gadi. 31, famille Rumungu Ananiya, yaguyemo abantu batandatu: Rumungu Ananiya, Munyentwari, Nkundabantu, Muzungu, Nyanziza, Nzovu. Famille Ruhamira Paul, yaguyemo abantu bane: Ruhamira Paul, Nyaruhanga Asa, Ruhumuriza, Mutware, Rukinisha. 33, Bigirwami Jonas, yaguyemo umuntu umwe, Bigirumwami Jonas. Famille Magohe Yoheri, yaguyemo abantu babiri: Magohe Yoheri, Nyabageni Roza. 35 ni Rukungura Ananiyasi, yaguyemo abantu umunani: Rukungura Ananiyasi, Roza, Miriyamu, Nyamurimo, hano handitse iri zina ni Bikundukundu, Nyagiciro, Muvandimwe Esther. 36 ni famille ya Mututsi Rabani, yaguyemo abantu batatu: Mututsi Rabani, Nyamboneka, Kaneri, Nyamwiza. 37, famille ya Seyanja Mariko, yaguyemo abantu batatu: Seyanja Mariko, Nyiramageta Ngerina, Nyahoza. 38, famille Kibangura, yaguyemo abantu babiri: Damari, Arena. Famille 39 ya Munanira Benjamin, yaguyemo abantu babiri: Mutesi, Nyanziza na Nyanziza. Famille ya 40 ni ya Ntebutsi Eliyazari, yaguyemo abantu 10: Ntebutsi Eliyazari, Nyamarera Sada, Kabwebwe, Nyamasomo, Nyamanyana, Kaneri, Nyasamaza, Nyandege, Mpore na Nyangeyo. 41 ni Musabwa Eredi, yaguyemo abantu batatu: Nyabatware Esiteri, Nyayijeyi, Nyamasomo na Nyamasomo. 42. Ni Mazuri Jonas yaguyemo abantu barindwi, ni Mazuru, I mean, Mazuru Jonas. Uwa mbere Mazuru Jonas, Nyasuruka Ana, Nyabageni, Nyankundwa, Nyamazahabu, Muragwa, Bineza. 43 famille Sebikabo Obedi yaguyemo abantu batanu: Sebikabo Obedi, Rukumi, Nyabeyi, Muziranenge na Bebe. 44 famille Rutimirwa Simoni yaguyemo abantu bane: Rutimirwa Simoni, Ndayirata, Nyamugore, Nyanshuti. 45 Iyamuremye Aroni yaguyemo abantu barindwi: Iyamuremye Aroni, Nkobwa, Nyankundwa, Nyarukundo, Nyamunezero, Nyagiciro, Nyabaruta na Bebe. 46 ni famille Bututa yaguyemo umuntu umwe, Bututa Damien. 47 ni Rutaga Simoni Simeo yaguyemo abantu bane: Nyamutwakazi Dorcas, Nyantonesha, Gihusi Fiyete na Fiyete. 48 famille Ruziga Amosi yaguyemo abantu batandatu: Nyarukundo Marie, Toto, Nganire, Biregeya, Mpirwa, muri Muringa. 49 ni famille Birungurungu Oseya yaguyemo umuntu umwe, Birungurungu Oseya. Famille ya 50 ni famille Ngendahayo Aroni yaguyemo umuntu umwe, ni Nyahamiribongi Abiya. Famille ya 51 ni Budederi Amoni yaguyemo umuntu umwe, Ana. Famille ya 52 ni Rubonesha Marasi, niba ari Marasi cyangwa Manasi, sinzi, bishobora kuba baranditse nabi, sinzi, yaguyemo umuntu umwe, Rubonesha Marasi, yes. 53 famille Mushapa Zaburoni yaguyemo abantu barindwi: Rusi, Mbabazi, Sebujisho, Kaneza, Nyamahoro, Nyabatoni na Kaka. 54 ni famille Sebahizi Fabien yaguyemo abantu barindwi: Sebahizi Fabien, Nyamanyana Madame Sebahizi, Habimana Nkomezi, Mugisha, Birori na Nyahumuri. Famille 55 ni famille Kabuye yaguyemo abo muntu umwe, Kabuye Ananiya. 56 Mutabazi Esironi yaguyemo abantu batatu: Roziradi Madame Mutabazi, Nyanduhura, nyina wa se. 58 famille Kigogoro yaguyemo abantu batanu: Kigogoro, Muganura, Rukibigangu Beatrice na Bebe. Abo rero ni abantu, abo ni bo bantu bishwe urw'agashinyaguro bo mu Bibogobogo, mu muhana wo kwa Matare. Ingo 57 zirimo abantu 221. Amazina n'umubare w'abanyabivumu baguye mu Rweba na Mboko cyangwa kwa Mbogo. Famille Rusabirwa Bipamba yaguyemo abantu batandatu: Rusabirwa Bipamba Resa, Madame Rusabirwa, Nyabineza Rusabirwa, Kabibi Rusabirwa, Nyamanyambo Rusabirwa, Nyanziza Rusabirwa. Famille Ndagano Hosea yaguyemo abantu icyenda: Ndagano Hosea Naomi, Madame Ndagano, Sebajeyi Ndagano, Nyamatungo Ndagano, Bebe Sebajeyi, Dudu Ndagano, Kandeke Ndagano, Mutoni Ndagano, Byicaza Ndagano. Famille Bipamba yaguyemo abantu bane: Burahimu Bipamba, Kesha Bipamba, Karuvando Bipamba, Kajonga Karufando. Famille Kazeze yaguyemo abantu umunani: Kazeze Esironi, Siteri Madame Kazeze, Mirika Kazeze, Nyankema Kazeze, Nkafuraha Kazeze, Nkurunziza Kazeze, Bukuru Kazeze, Butoto Kazeze. Famille Rugorora Koroneriyo yaguyemo abantu babiri: Rugorora Koroneriyo na Nyabigeyo Rugorora. Famille Revera Rugendibonga yaguyemo abantu babiri: Revera Rugendibonga, Rwibagiza Rugendibonga. Famille Kayandara Ednasi yaguyemo abantu babiri: Kayandara Ednasi na Kigabo Kayandara. Famille Revera Muturutsa Jansoni yaguyemo abantu babiri: Revera Muturutsa Jansoni, iri hose Muturutsa. Famille Sebahinda Mvumbitsi yaguyemo abantu babiri: Sebahinda Mvumbitsi, Musabyi Mvumbitsi. Famille Revera Rusingizwa yaguyemo abantu babiri: Revera Rusingizwa, Muhubiri Rusingizwa. Famille Mukiza yaguyemo abantu bane: Toniya Madame Mukiza, Nyamitavu Mukiza, Nyazahabu Mukiza, Toto Mukiza. Famille Misigaro Ndahigima yaguyemo abantu barindwi: Misigaro Ndahigima, Nyankumi Madame Misigaro, Biganiro Misigaro, Gakumi Madamu Bigabo Biganiro, Sebitereko Misigaro, Nyazigama Misigaro, Tosha Misigaro. Famille Rukenurwa Amoni yaguyemo abantu babiri: Rukemurwa Amoni, Rutebuka Rukenurwa, Rutebuka Rukenurwa. Famille Ngurube Sadoki yaguyemo abantu batatu: Ngurube Sadoki, Sabiyumva Sadoki, Nyamukire Sadoki. Famille Radisi yaguyemo abantu babiri: Radisi n'umwana we. Famille Amosi Kabembe yaguyemo abantu umunani: Amosi Kabembe, Kereni Madame Amosi, Nyariburwa Amosi, Gatino Amosi, Nyagaju Amosi, Nyankundwa Amosi, Nyamboneka Amosi, Nibizi Amosi. Famille Ntagora yaguyemo abantu babiri: Matiyasi Ntagora, Filemoni Ntagora. Abandi bahaguye bo mu Bivumu. Namagaja, Neema Nyamuramya, Sengor Yagabo, Zikiya Mutiyubara, Munyakazi Bitandaro, Ntavurwa Yakobo, Tegeko Yona, Nyariburwa Miriyana, Ndoto Kasavubu Bitandaro, Mutuzo Petero, Muharaba Joseph, Birorero Anania, Nzigamwa Simon, Revera Muhanda Prosper, Rukundwa Christophe, Matindike Pascal, Pasita Munyamahoro, Mwarimu Mutoni Elias, Gasarazi Rutebuka, Muharaba Gabriel, Giciro Gilbert, Byiringiro Nzigamwa, Ndabunguye Pascal, Musirimu Pascal na Moneka. Abantu bose bishwe urw'agashinyaguro mu muhana wa Bivumu n'Amagaja. Rumva ari imiryango 93. Rero bavandimwe, dukomeje kubaha pole no kubihanganisha. Mwihangane kandi mukomere, ntitwibagirwe amateka ngo atwibagize, twibagirwe iyo twavuye. Duharanire iterambere, ndetse n'abaturi imbere bagira ngo baharanire ubutabera, kugira ngo tuzabashe kugera ku butabera. Abakoze biriya bazakurikiranwa. Nicyo nshobora kuvuga ku ruhare rwacu. Rero mumaze kumva urutonde rw'ibi ngibi, wenda andi makuru n'ubundi buhamya tuzabukurikira ku munsi wo kwibuka. Twababwiye ko amatariki ari 24 z'ukwezi kwa 9 2024, Nairobi niho tuzibuka Abanyabibogobogo. Tubibutse ko rero nanone nitwibuka abandi, bitwibutsa n'abandi bagiye bagwa ahandi. Ndetse si Ibibogobogo gusa, si Kabera gusa cyangwa mu Gweba. Tubibutse ko Kirumba hari itsembatsemba ryabayeho ry'Abanyamurenge, bazira uko basa cyangwa uko baremwe, bazira uko bavutse. Gatongo, za Nganji, za Byura, hagiye haba ibibazo bitandukanye. Rero turasaba ubwoko bwacu guhagurukira rimwe, ndetse abaturi imbere, abize, abayobozi baturi imbere, baharanira ubutabera kugira ngo bari abakoze amahano bazakurikiranwe, babibazwe. Murakoze, mugire ibihe byiza. Tubibutsa ngo uriya munsi tuzahurire hariya mu kwibuka abacu bazize uko baremwe. Murakoze cyane. Mushobora gukora subscribe kuri Murenge Masisi kugira ngo dukomeze tubone ibindi biganiro bitandukanye n'ibindi bikorwa bitandukanye. Imana ibahe umugisha, mukomere kandi mwihangane. Murakoze.